Aha ni ku Burezi Official TV. Aha ni ku Burezi Official TV. Subscribe, subscribe, maze ibiganiro bizubibo. Ku wa 19 Werurwe, isi yakiriye inkuru ibabaje, inkuru y'urupfu rw'umunyabigwi muri sinema no mu mikino njyarugamba Chuck Norris. Ni umugabo wamenyekanye cyane mu ruhando mpuzamahanga, azwiho ubutwari, imbaraga n'uruhare rukomeye yagize mu myidagaduro. Ariko se Chuck Norris ninde? Yabayeho ate? Ni iki yasize ku isi? Chuck Norris ntabwo yari umukinnyi wa filime gusa, yari n'umukinnyi w'imikino njyarugamba ufite izina rikomeye ku isi. Yubatse izina rye mu mwuga w'imikino njyarugamba mbere yo kwinjira muri sinema, aho yaje kwamamara cyane kubera imbaraga n'uburyo yagaragaraga nk'intwari itagitsindwa. Kwamamara kwe ku rwego mpuzamahanga kwaje gukomera cyane binyuze muri filime zitandukanye yakunze gukina. Izi filime rero zikaba zarakunzwe n'abatari bake. Muri rusange hari filime zigeze kuri eshatu ziza kuri lisite mu mwanya wa mbere, ariko kandi zikanagaragara nka filime zamwinjirije agatubutse, dore ko abantu benshi banazikundaga. Muri zo rero, iya mbere yitwa Missing in Action, yayikoze mu 1984. Hanyuma indi yitwa Invasion USA, nayo yayikoze mu 1985. Noneho indi yitwa Delta Force, iyi ngiyi abantu benshi barayikunda cyane, yayikoze mu 1986. Muri izi filime yagaragazaga ubutwari, kurwanya ibibi no kurengera abakene. Ibi byatumye akundwa cyane ku isi hose. Ku wa 19 Werurwe 2026, umuryango wa Chuck Norris watangaje inkuru y'urupfu rwe binyuze ku mbuga nkoranyambaga, aho bagize bati: "Imitima yacu yuzuye agahinda. Chuck Norris yitabye Imana mu buryo butunguranye. Yari akikijwe n'umuryango we kandi yatashye mu mahoro." Nubwo bifuzaga ko amakuru aguma mu muryango, bahisemo kubisangiza isi yose kubera urukundo abantu bamukundaga. Umuryango we wamugaragaje nk'intwari, umugabo witangiye abo yakundaga kandi wakoresheje ubuzima bwe mu gukora ibyiza. Bavuze ko yari umuntu w'ukwemera, intego n'ubwitange, ndetse akaba yaragize uruhare rukomeye mu gutuma benshi bakunda sinema. Nubwo Chuck Norris yitabye Imana, umurage yasize ntuzibagirana. Filimi ze zizakomeza gukundwa no kurebwa, ubutwari bwe buzakomeza kuvugwa, kandi izina rye rizahora mu mitima y'abamukunze. Umuryango we wasabye abantu bose kubaha umutuzo mu bihe byo kumusezera, ndetse bashimira amasengesho n'ubutumwa bw'ihumure bahawe. Uyu munsi isi iramwibuka, si umukinnyi wa filime gusa, ahubwo iramwibuka nk'intwari itazibagirana. Nshuti bakunzi bacu rero, dukomeje kubashimira. Ni ahangaha dusubikiye iyi nkuru yacu, inkuru y'uyu mugabo ukomeye cyane uherutse kwitaba Imana. Ubwo rero turamwifuriza iruhuko ridashira, hanyuma kandi umuryango we, inshuti, abavandimwe be, abana be bose bakomere kandi bakomeze kwihangana. Mwari kumwe na Fidel Dojezu rero, turabakunda cyane. Naho ubutaha, ciao ciao.